reka twihute cyane tunyarukire hariya mu gisimenti urenze ku gisimenti ugakati bumoso jya kuri stade Amahoro niho rwose abantu bazaba berekeza muri iyi weekend rigani ejo bari mu kiganiro n'itangazamakuru hamwe na ministeri ya siporo ndetse na Ferwafa cyangwa ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ni ibiki by'ingenzi wabwira abanyarwanda byaganiriwe nijo dore rero ko gahunda zagenze ku munsi w'ejo ruvuyanga mwana wa mama n'abandi banyarwanda baduteze amatwi ku munsi w'ejo nari ndi kwiruhukira gake gake abasore baravuga ngo ni kuba nakora rahazangu bari muri alliance nina niturije iwanjye kabisa niruhukira nshima imana nta kibazo mfite mbona telefone irasonye nshaka no kutayitaba nshaka ko utazi nimero ndavuga ngo reka nitabe nditaba numva ari ijwi ry'umukobwa uvuga neza cyane iki gihugu tunagishimire ko dufite n'abari bazi kuvuga neza ntamamagara ati muraho neza muraho ni Rugaju kuri iyi radiyo rwa kuri RBA niwe turavugana nande aranyibwira nkora muri OGS OGS kabiki rero OGS ni urwego rw'ubuvugizi bw'igihugu cyacu mfite Rugaju ni saa kumi n'igice hari isaha imwe n'igice kugira ngo saa kumi n'ebyiri zigere dukeneye ko ugomba kuba uri kuri stade Amahoro mu isaha imwe n'igice ku nyungu z'akazi k'igihugu tuvuga ni cyane seka ari byo dushinzwe ku Rwanda ko igihugu kiguhamagaye wete bugira uti karaza cyane cyane mbese mbwire nti iminota mirongo itatu ndaba ntangije gukora dushe saa kumi n'imwe ahubwo nabwo mbwiye naba ngezeyo ndabyuka nditegura ndazamuka ngezeyo kuri stade cyabyoroganije neza kuri gate hari umuntu kuri OGS uwo muri OGS n'undi aratudirectinga muri stade Amahoro imbere aho media izajya ikorera akazi kayo itangazamakuru tujyayo aho bita media lounge dufite ahantu twateguriyeho gufatira ka kofi y'icyayi ibintu byiza cyane stade n'ibindi naza kubigaruka byihariye basanga abandi bantu barimo perezida Ferwafa Jules Karangwa basanga abanyamakuru bandi barimo ba Claudette Imana ba Sam Karenzi ba Edissa Biti n'abandi bagiye batandukanye ba Scovia Scovia nawe yarahari n'abandi batandukanye mu kanya gato rero minisita madamu Aurore Munyangaju Mimoza arahagira azanye n'umuvugizi wungirije wa guverinoma ariwe Alain Mukuralinda bamaze kuhagera rero turicara bati reka rero tubabwire icyo twabahamagariye ingingo ya mbere nyamukuru yari yo kutubwira ko hagiye kuba umuhuro w'amahoro mu kinyarwanda iyo abantu bitegura ubukwe habaho umuhuro ni ijoro ribanziriza ubukwe aho abantu baganira bagasangira bakishima Lorenzo hari ibindi bintu byaba biba mu muhuro ntibutse cyangwa nta tavuze wandagari ntabwo mu muhuro na rimwe ntabwo mfiteho ubumenyi ntabwo ari wajya mu muhuro hari undi ufite icyazi ku muhuro kirenze ibyo mvuze komeza noneho baravuga ati umuhuro rero urabanziriza ubukwe dufite nk'igihugu ku itariki enye z'ukwezi kwa karindwi ubwo bukwe buzaba ari inyabutatu inyabutatu bwa mbere itariki enye z'ukwa karindwi mu Rwanda ni itariki dusanzwe duserebraho kwibohora kw'igihugu cyacu enye z'ukwa karindwi ibyo biri ukwabyo ariko bwa kabiri
ndashimira kwibohora none ku nshuro ya 30 niyo anniversaire ni ukukwizihiza uwo mwuzuro w'imyaka 30 twibohoye u Rwanda ruvuye mu magi ikibigira rero inyo butatu ni nawo munsi nyirizina hari ibirori byo gufungura icyo bita grand opening ku mugaragaro umukuru w'igihugu azadufungurira stade amahoro ivuguruye abanyarwanda noneho bakayitaha byanyabyo ni kurengeza kwa karindwi ariko rero stade ni yabande ruvuyanda tuganire stade ni y'abanyarwanda ariko noneho by'umwihariko abanyamupira none se kuki abanyarwanda bajya mu bukwe batabanje mu muhungu ni amakosa misere yavuze ati stade ni yanyu uriya munsi urimo protokole nyinshi haba hari abarozi benshi batandukanye kwinjira haba hari n'abashyitsi kuhatinda gutembera ushobora kutabibonera umwanya ariko this time around mu muhuro uzaza utembere umenye stade na mbere yo kuyizamo mu bukwe nyirizina ni ukubanza kubwira abanyarwanda ngo dufunguye stade kugira ngo mubanze muyitahe muyirebe muyisure muyimenye muyishimire muyifotorezemo muyiremo ubuzima you know mubanze mwerekwe igikorwa cyanyu n'icyanyu stade ni yanyu noneho umukuru w'igihugu azaze kudufungurira neza by'icyubahiro aze kudufasha kwizihiza ubwo bukwe ariko twabanje kuba mu muhuro biravuga mu kirero ku isaha y'isaa 11 ku wa gatandatu ejo bundi Rayon Sports na APR zizaba ziri gukina muri stade amahoro ivuguruye stade amahoro ivuguruye bagomba kuyikiniramo umukino wa gishuti ariko nuko kuyikiniramo ntibazakinira ubuntu icyo bita get collection amafaranga azava muri iyo match azagabanywa mu byiciro bitatu amwe azahabwa Rayon Sports ayandi ahabwe APR cyangwa amafaranga bafashije kwegeranya abakinnyi kugira ngo bitegure iyo match ayandi azahabwa suma nk'abari kubaka stade kuko hari abantu bashobora kuza muri stade ntihabure utuntu duke twangirika kuko nibikibakwa wenda umuntu akaba yakwangiza intebe se umuntu se akaba yamena wenda nkaje yarari kubera ko atari grand opening ntirangiza urakwandura yego hakajya nk'utuntu wenda tutagenda neza twibutse neza ko bongera gusana you know yego aho rero azasigara azahasubizwa muri suma n'abanyaturukiya bari kubaka kugira ngo wenda basane utwaba twangiritse muri uwo munsi badufunguriye kugira ngo stade none izamurikwe isa neza cyane munyemereye navugaho utuntu duto nca hejuru iminota itarenze itatu tw'ingenzi na romaritse cyangwa nabonye muri stade amahoro hanyuma nkabasaba ko turi bukomere amashyi utabwiye abanyarwanda icyo bibasaba turabigeraho ariko murikabigeraho nacyo dore ibyo rero nabonye muri ino stade byantunguye ujye uvuga bingahe bitatu reka mvuge ibintu bitanu ugerageze ubereze imwe wihuta ikintu cya mbere abantu mwacuruzaga amatike y'amakorano nabonye bigarukaho kuri rugaga kabisa akazi kanyu kararangiye mwihangane ikoranabuhanga rizana n'ibintu byaryo iyi stade kuyinjira abantu ngo bagurishije amatike menshi arenze imyanya yewe bya bindi ngo itike ngo umuntu ngo aragusikanira ngo akoze akamashini akamashini ntako bya bindi umuntu ngo araza ngo atunge ngo ntawusikana uzajya uri hariya uzajya winjira mu kazu gasikana itike ukomeze nuko biteye nta bintu byo gukoranaho n'abantu ntibihari icyo ni icya mbere tekinoloji hariya udiringa na mashini uzajya udiringa n'imashini itike yawe ari igicupuri uguye mu mavuta yawe itike yawe ariyo winjiye muri sitari ukora abatazi gukoza ku mashini nizere ko ari abantu bazabyigishwa bazajya babafasha bazaba bahari mu gisenge icya kabiri kuza ukicara hahandi hacu igihumbi ukicara mu mwanya utari uwawe ni amakosa ibyo byahindutse iyi stade ukiyinjiramo barakubwira ngo wenda winjiriye tike yawe iri kuri geti wenda a geti a
ifite ibyo bitama block block gate a block ya kabiri bakubwira ati gate a block ya kabiri block nayo ikagira mutujyango ikabagira nk'akaryango wenda kade muri iyo de ni wazajya bari intebe yawe ugende wicare neza wazajya wakureka kwete iti cyawe ni intebe ya kangahe city number ya 30 cyangwa kuri 30 yawe wicarire iti cyo kwayiguze uzajya ufite umwanya wo kwicaramo kugira ngo ni waza match tangiye habure irenze 5 umwanya wa urahari nta muntu mupfa nta n'umuntu mubirwanira waguze iti cy'umwanya n'ubawe stade ifite capacity yo kujyamo abantu 45,000 75 nabyimbwiriwe na Redemptus ushinzwe ibikorwa remezo muri minisiteri ya siporo 45,075 n'abantu bemerewe kwinjira muri stade amahoro ibyo ni ingingo ya kabiri ingingo ya gatatu ni huta kabisa ibintu ngo siporo ngo iri kuvuga ngo ibyapa byayo ni bikeya ngo burayi rukavuga ngo ibyayo ni byinshi ngo ibyapa ngo n'ibinyagirwa ngo banderore ngo zagiye ngo hariya hasi ngo za zindi ngo match generation sinzi ngo intare za APR sinzi Lorenzo biriya byapa byaka biriya baba bamamarizaho tujye tubonaho za visit Rwanda hariya kuri bya hariya za Arsenal zikinira za Emirates babyita ngo iki ni ama 3D bamyita LED siriya zirahari zaka ni ukuvuga ngo kwamamaza bizajya bari mu buryo bw'ikoranabuhanga nta bintu byo kuzana ibintu ngo by'ibyapa ngo bipurintinze kirazira stade zajya ibifite nko kureba mu buri muri ako kubona kuri stade ya Arsenal bicaye mu visit Rwanda izaba yaka igira izo hasi akaba n'izo hagati zitandukanye ama nivo zira red screen ziba ziba no hagati akamono na main screen kuko ifite ebyiri screen ebyiri abantu bari batuze kuri YouTube twagarutseho bagaruka icyo ni ingingo ya gatatu ingingo ya kane abantu baribaza ngo ubwatsi bwa stade bumeze bute ubwatsi bwa stade naganiriye na Redemptus arambwira ngo 70% ni tapi sentetike 30% nicyo bita gazo natirere ubwatsi bwa nyabwo butari ugukorana yambwiye ngo twazanye icyo bita igisekuru kigezweho cy'ubwatsi bw'ubukorano nyine bwa sentetike nubwo generasiyo igezweho icyo bita igisekuru kigezweho ndi gushaka ariko aratesti version y'ubwatsi kuko bivuga ngo iPhone 15 ni igezweho ubwatsi dufite bufatira iPhone 15 ni ukuvuga ngo ubwatsi burimo nibwo latesti niyo tapi igezweho i Burayi niyo bari gukoresha bujya kumera nk'ubwatsi busanzwe ntiwanamenya ko ari tapi baranoroshya ntabwo bumeze nka buriya bw'inyamirambo barabufashe babuvanga n'ubwatsi busanzwe bwo muri Afurika y'epfo kuki bavanze n'ubwatsi babivanze kubera ko buriya tapi ituma kwa kundi ikibuga gishobora nko kwangirika ku bwatsi busanzwe ukabona burabadutse bibaye nk'ibyondo haguyemo imvura oya ubungubu tapi izajya ituma biguma bimeze neza ariko ni fondasiyo donc sintetike ni nka fondasiyo yego noneho gukora aho godiyo cyane ubwo ushobora kunyereraho n'amavi ukaba ari gazo natirere ariko iriya gazo icyiza iri budufashe ni uko uzajya utuma umupira ugenda neza kuko tapi hari ukuntu habaga harimo utuntu dutuma umupira utangirana neza umupira uzajya unyerera ubwatsi ni bwiza ingingo ya nyuma iyo bayita hibride ni hibride ni ubuvanga mu buryo buri bwa hibride ingingo ya nyuma ya gatanu abonye muri stade amahoro ni igikorwa remezo kizajya gituma umuntu ayinjiramo ubuzima bwe bwose bukabera muri stade amahoro gute harimo sawundi nziza ku buryo hazajya habanza hazi umuziki w'injoye mu buryo umuziki nturambirwe harimo aho gucuruza ibyo kurya n'ibyo kunywa nta bya bindi byo kuvuga ngo umuntu nagera ngo yicwa n'inzara ngo asohoke ngo ajye kunywa akabyeri mu mikino ngo agaruke ubuzima bwawe bwose ni muri stade harimo na interineti harimo na interineti eee wese turangije rero turangije tutatanze
Ariko abandi ba cy'amakipe yarasezereye nka Rayon Sports yarakubuye nubira cyakubura APR nuko nguko abakinnyi baza gukina uyu mukino abafana bari bazaba ati se turabakura hehe barava hehe akamwereka gato ariko munaragu abyinjiramo kora ko dusigaranye iminota mike kugira ngo tubihuze na transfer n'undi zo muri amakipe reka tubyitinyinga ivuga ngo amakipe agiye kwitegura gute uyu mukino uri minsi itatu agiye kwitegura gute muri iminsi itatu turabona intambwe progress intambwe abakipe agiye gutera kuregeranya abakinnyi abasoza n'ibindi bwo rusange kugira ngo tubijyane ku yindi imwe mbere kuri ekipe imwe tugiye ku yindi mera ku bantu bambaje ngo matike barayagura gute batubwiraga yuko bari butange code uyu munsi ubwo ku munsi w'ejo mu rwego rw'imikino satatu nimuzacikwe tuzababwira code mutangira ariko ariko matike ariko bira noroshye nimwe aho nabaga za RB abantu bakurikiye imbuga za RB n'isa ijya hanze n'isa za Lorenzo za sports update zaje turabishyiraho ntabwo bari baduha code mu gura akanyenyeri mu gura gusa mu menye ko ari igihumbi ni igihumbi ni umucumi banze mu bwira abarebe rero hano bari mukuru abakinnyi ngo ubwo uzemo ko duhera kuri Rayon Sports nuvuga ngo kuri Rayon Sports icya mbere cyo ni uko ubuyobozi bwa Rayon Sports mu bakinnyi hari abakinnyi basoje amasezerano hanyuma ubuyobozi bwa Rayon Sports bakimara kubwirwa ko ino match bagomba kuza kuyikina kuri uyu wa gatandatu babwiye abakinnyi kuko Rayon Sports nayo hari abakinnyi arimo irarambagiza kuko nabonye ko nabonye ari nk'umukinnyi uno mukinnyi w'umurundi Rayon Sports umukuru amaze kubakubita agapapu ni umwe mu bakinnyi nabo barimo baraganiriza kuko Rayon Sports urumva ko iracyari mu biganiro n'abakinnyi ndetse yewe abandi abaturuka hanze ariko abasoje amasezerano baratagara ko uyu mukinnyi n'umukinnyi w'umurundi witwa Fred Niyonizeye kuko Rayon Sports amaze kumujyana so igihari n'ikiro abantu bibazaga ngo Rayon Sports iza kuraho abakinnyi ubuzi bwa Rayon Sports bwamaze kubwira b'abakinnyi bose basoje amasezerano ariko bumva bifuza ko bakomezanya na Rayon Sports ko baza kuza mu myitozo ubundi imyitozo yategereje ko saa tatu za mu gitondo mu nzove baza kuba bahitanye kuko ngubu ngira ngo oredi n'imyitozo bayirimo abo bakinnyi bose basoje amasezerano bifuza ko bakomeza na Rayon Sports Rayon Sports yababwiye ngo muze kuza mu myitozo tunasubukure ibiganiro hanyuma Rayon Sports ifite abakinnyi babane nuba nkuko yakoze igeragezwa mu mwaka mo hagati ifite abakinnyi n'ubundi bari yari yamaze guhabwa n'aba ba agent bakora hano mu Rwanda b'abakinnyi b'abanyamahanga bari hano mu Rwanda bati abo bakinnyi bazaze mu igeragezwa kugira ngo bareke mwaguramo abo bakinnyi rero bari mu igihe bagomba gukora igeragezwa n'abakinnyi basoje amasezerano hanyuma n'abakinnyi bagifite amaze mu ikipe ya Sports nibo bakinnyi ya Sports iza kuza kuba ikoresha kuri uyu wa gatandatu iyo ni ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports bashobora kuza kuganira n'ikipe ya Rayon Sports ubwo akaba abakinnyi 15 abakinnyi barimo barageragezwa abakinnyi bageragezwa ni ibisabwa bashobora kuba ari bagera kuri 6 akaba babaye abakinnyi 21 ku ikipe ya Rayon Sports kuri fin de match Rayon Sports abo bakinnyi iraza kubabona twagira no kuri APR FC reka duhere ku mutoza Lorenzo avuga ku mutoza hanyuma ngiye navuga ku bakinnyi
kumazina mashya ndetse uno munsi agomba kuba yahageze agakomezanya nabandi imyitozo ko EPR nayo uno munsi muzo gutangira n'ubuzere nyine nk'ikipe ifite imbogamizi bakinyi ifite abakinyi bacyo afite amasezerano bigomba gukoresha nyine abirimo kuganiriza kuko biremewe ndatekereza gari ya gatsemo ikipe yemere gukinisha abakinyi bari mu biganiro batari abasinyi ubwo birumvikana ko ushobora no gutira umuzi kugira ngo bakurikirane gari banasimuza n'inshuro bashaka zina mace za gicuti ntabwo ziba zigendanwa ku mategeko nabonye nka Sadate kuri rekomandasiyo ya Hereyo Siporo yasabye ko yabyanditse kuri Twitter Sadate yasabye ko bakinisha abana bato barimo gukoreshwa kugeragezwa na Kayiranga Baptiste ndetse n'umutoza mukuru Julien Metto kwa Kigali ari mu Nzove arimo kubakoresha imyitozo we yatanze rekomandasiyo ko abana bahabwa umwanya bakigaragaza n'ubundi abana bo mu Rwanda nabo bari mu igeragezwa abo bana nabo barimo baza kuzamurwa apese rero uretse abakinnyi babiri ya tandukanye n'abashoje amasezerano ngombari nka fitina wari muri ekipe nasiyonali hano gahari Shimwe Christian we ntarabona ekipe ariko biravugwa ko agiye kurangizanya n'ikipe ya polisi rwose kuko hano mugoroba bagira ngo ibiganiro bishobora kuba byararangiye kuko niba iyo ari gahunda yuko abandi bakinnyi benshi ba PLC n'ubundi barahari atazi abakinnyi ifite ikibazo yari ifite n'ikibazo cy'umutoza niyo mpamvu mbere na mbere uwitwa Thierry Hitimana Thierry Hitimana niwe uza gutangiza imyitozo ku ikipe ya MPR zimeze mu biganiro n'ikipe ya PSV bashaka kumujyana amatoza bugeze ibiganiro ubundi amakuru afashoranye ashobora kuba byararangiye koko agomba guhita ahamagara abakinnyi bagatangira imyitozo niwe uraza kuba ari kubera ko Thierry Froger yaragiye arimo gushaka umutoza mukuru nabonye ko batanze na tiza batanze ikintu kimeze nka tiza bagaragaza ko bashaka kubereka ni ikintu kiba baguha ifoto ariko ijimije twashatse amakuru niko kazi dushinzwe gushaka amakuru nyine y'imikino ekipe ya PSV imaze iminsi iganira n'abatoza benshi bari bafite shoti ifite abatoza bajya kuri batandatu basigana n'abatoza bajya kuri batatu kuri ubu rero bamaze guhitamo ndetse umutoza amaze kumukontakta bamaze kumuha gahunda zose zo kuza i Kigali ni umutoza umenyera umugabane wa Afurika afite imyaka 52 yitwa Darko Novic umutoza w'umunyaserbia ukuze ubona ko ari umugabo mu by'ukuri ukuze ariko ufite imyaka myiza yo gutoza 50 aba ari imyaka itari myinshi cyane ku batoza uyu mugabo rero amenyereye cyane umugabane wa Afurika kubera ko makipe yatoje harimo n'amakipe akomeye harimo ekipe ya Entente Sportive de Setif yo mu gihugu cya Tunisia Entente Sportive de Setifien n'Algeria Entente Sportive Setifien yatoje l'ekipe yahoze ikomeye hano muri Afurika hakaza ekipe ya AS Monastir yatoje ndetse akitoza ku ruhando mpuzamahanga mu marushanwa ya CAF Confederation Cup ndetse yatoje ekipe y'Uruguay biya n'umutoza iyo urebye hanze Afurika nta bintu bihambaye yakoze n'amakipe akomeye yatoje ariko ku mugabane wa Afurika yatoje amakipe navuga atari mabi si umutoza w'ibigwi bihambaye cyane ariko ku rwego rwa EPR ni umutoza yatoje Setif agatoza Monastir agatoza ikipe y'igihugu ya EPR urumva ko aragwa muri kategori nyine y'abatoza ba PSV navuga yakenera nyine ku rwego rwayo nyine nayo iriho uyu mutoza rero ubwo araza gusanga Thierry yamaze kwegeranya ekipe yitegura umukino wo kwa gatandatu ntabwo ni sure niba ashobora kuzaba yarahageze arimo kuwutoza Thierry niwe uza kuba niwe ufite amahirwe menshi akaza kuwutoza n'umukino muri coaching staff turababwira ko n'ibiganiro bigikomeje n'umutoza w'abazamu Ibrahim Mugisha wigeze kuba mu ikipe ya EPR uri mu ikipe y'igihugu ya Uganda Cranes umutoza w'abazamu Ibrahim Mugisha abayobozi abantu bote ndo barabyitiranye ahubwo Ibrahim Mugisha niwe uri mu ikipe ya polisi so ubwo narigiye ku bakinnyi ahubwo b'ikipe ya EPR ku bakinnyi b'ikipe EPR barimo baravugwa cyane cyane bakinnyi baturuka hanze iri zina twigeze kurigarukaho kuko ni umukinnyi wakinaga ikipe ya Zanaco akaba ari umusore witwa Abraham Siakombo witwa mugarutseho mu minsi yashize Abraham Siakombo uno munsi agomba kurara ageze i Kigali iryo ni rimwe mu mazina riza kuba riri kumwe n'ikipe APR kuri uno mukino wa gishuti hanyuma irindi zina naryo ni umukinnyi nawe wakinaga ekipe ya Zanaco yo muri yari muri Zambia akaba ari John Ochieng ni umukinnyi ukina nka nimero gatandatu cyangwa se nk'umuholding midfielder uyu muntu nawe rero biteganyije ko aza kuza kugera hano uno munsi abo bakaba ari bamwe mu bakinnyi babiri baza kuba bari kubereka ibyo abafana ba PSV nabonye mu by'ukuri basa n'abari mu gihe batazi ngo babonye nyine makuru
avuga ko Christian arimo gusohoka muri club ndetse na Borenga Fitina batongera amasezerano abafana bagiye impungenge se ya PFC muri gahunda zo gukora abakinnyi baremereye bari ku rwego ruhambaye uruta urwabo yari ifite ndashaka kumvisha commentaire ya Ngoga Ruth nyamakuru wacu mugenzi wacu hano yakoze kuri social media mu by'ukuri igaragaza donc ibyo PFC bugiyemo muri iyi minsi aravuga ngo sinkunda kuvuga kuri transfer zo mu Rwanda nibyo koko apeleza umutoza w'umunyamahanga yirukana abakinnyi basa n'abakanyakanya ariko nguzane abari munsi yaho abakomisiyoneri baranze bazengereje abayobozi b'amakipe yacu pe basi mujye mukorera imana mwanya satani ekipe yashyizemo imana cyane imbaraga nyinshi ariko arimo aragerageza kugaragaza ibintu birimo kubera muri ekipe ya APFC muri iyi minsi abakomisiyoneri b'abakinnyi mu by'ukuri barimo gukorana n'ikipe ya APFC ntabwo ibimenyetso ari byiza pe ku bakinnyi ba APFC irimo kwifuza ntabwo ibimenyetso ari byiza ntabwo bafite babi ahubwo ikibazo abasaza ba Christian APFC ntabwo bakinnyi zaza n'abaruta muri kwekure ugengeze ari ikibazo ntirabaza kubikoreye bihanga amaso ari ikiganiro kandi impamvu njye nka cyane mu biganiro bihanga amaso bumaze kuvugana na Fandeshari none ku mutoza arambye ati mutoza ntabwo nyine twari twamutangaza ati abantu bategereza byo sinshaka guhakana ibyo mwavugaga ariko nko ku bakinnyi APR ntabwo izabona amafaranga menshi cyane yo kujya kwisugura cyane